Ubundi impamvu nyamukuru y'ibibazo byinshi biri mu mibanire ndetse n'inkundo z'iki gihe ni ukudasobanukirwa neza icyo urukundo ari cyo. Abantu benshi bumva urukundo ari amarangamutima yo kumva rwose ubonye umuntu ukumva uramwishimiye cyane, urabona asa na biki, ariko mu by'ukuri urwo ntabwo ari urukundo. Icyabayeho ni attraction, ni ugukururana, ariko urukundo rwo rurenze ibyo ngibyo. Ibyo ngibyo wiyumva mu mutima, ibyo bishashi, ibyo ngibyo bikubuza amahoro, ntabwo ari rwo rukundo. Urukundo ruza igihe wumva wasiga byose kubera uwo muntu wabonye, ukamwishimira mbese ku buryo wanarambika ubuzima bwawe bukaba bwarangira kubera uwo muntu. Ikindi kandi ni igihe wumva nta kintu wakora cyababaza uwo muntu bigambiriye. Ibyo kandi nabyo ni ibintu bifatwa.